ariko mbwira ya bintu wabikoze gute kweri uri karuma nyine ukaragira abantu kabemeza wowe ugomba gutegereza ukareba uburyo agakino gakina ndashaka kwigarurira imitima y'abanyarwanda ngomba kwigukana rura rusengero gusa njyewe nshyizehe kandi mba mbona usana ba munama amasezerano dufitanye ndayazi kandi ndayubahiriza ariko ugomba kumenya ko ari njye mukuru kandi ukabinyubahira nta kibazo uzabe mukuru kubishaka njye mbona n'ibintu ukora ntabishobora ntabwo njyewe nifitiye akabazo uzasubira kwa baba ryari ndashaka kongera inama uburyo nagera ku butunzi kandi mbona udahanga n'amafaranga ufite ntuzi umubare wayo uracyashaka ubundi butunzi pasta baca umugani mu kinyarwanda nta wanga ijana muri indi ayangiriye nizere ko wayazanye ntabwo nibutse ibitekerezo twateguye ibitaramo byinshi tukabona abantu benshi ibyo ndimo ndabipanga ariko ngomba kumanza nk'ikizura mushenzi hamwe n'iyo twakora ibitangaza duti urabizi ko abantu benshi bamukunda kandi nawe uri mukunda abantu tugomba kumanza tukamwangisha abantu tukabamwangisha urunuka abakozi ba shitani abapasiteri bashyigikira ibintu by'amafutifuti gusa nakubona abantu byagushimishije wose tujya ngo ugiye mu ijoro ntabwo nabyishimiye ariko nawe ntabwo wagakwiye kuba wagiye kuriya uretse ko n'ibyo yavugaga byari ukuri ikindi kandi wowe ntabwo ubona ko bariya abantu batuyobora uko bishakiye wowe se uravuga n'icyo kubyishimira kuko bakuvugaga neza ariko njyewe nahisemo inzira imwe yonyine yo gukizwa nkareka kujarajara wowe ukizwa wowe ukizwa ukamaramaza buri no shera unzi igice ariko uvanga uraza kumbona shari tuve muri ibyo ahubwo hari aga serivisi nashaka kugusaba serivisi usaba itandukanye n'amafaranga ni shari nashakaga umwe amafaranga yo kugura k'agafoni wanyemereye please please Hi, Sheriff. Hi. Thank you.
Hari umuntu wakundangiye niwe watumye nguhamagara ngo uze hano kandi uwo muntu yajyaga aza kukureba. Wari umuntu wakundangiye? Ninde waba wamenye iryo banga ngo umuteze abakurambere bazamukureho zapfe yanga? Oya mubyeyi, kwangara ntago byaba ari byo kuko n'ubundi mba mbona asa n'utuzuye. Ubwa mbere nakumva umuntu ufite ubwenge. Aho mbwira icyo ushaka nkubwiriye abakurambere, wenda waba ukizi. Ubona ko iyo adrese zanyu yakoze ubugoryi akoresha nabi umuti mwamuhaye, ariko njye ndashaka umuti umukura kuri iriya ntebe yashakaga kuko arankoresha ngo mushyire ku ntebe, kandi nanjye iriya ntebe kuyicaraho byambera. Insinzi ni yawe, uzabayobora, bazakubaha kandi umuti ngiye kuguha n'ukoresha neza insinzi uzayegukana. Yego, umuti murama nzawukoresha neza kandi yiteguye cyane. Ariko se koko umuti murama uzakora? Abakuru ntibajya babesha iyo babiyambaje, kandi iyo wakurikije neza neza amabwiriza ukagendera ku murongo ntubashyireho ibindi bintu, iteka insinzi iraza. Murakoze mubyeyi. Uyu muntu murabona azatuyobora kuko mwuka akatugezeho ataturushye. Pasta, jya wifatira kamwe ariko gafata utagahisha, ntari biryago. None se ibi ni ibiki mbona? Izi nzoga njyewe na sinzi uko nasinziriye. Mperuka uyu anzanira ikawa, anzanira ikawa mperuka ariyo nywa, ariko sinywa inzoga rwose rwose. Kankubwiza ukuri, sinywa inzoga, mu kanwa kanjye nta nzoga irakandagira mu rwose. Mbibwira ni ukuri. Icyo nibuka ku nzoga, iyo nzoga ni iya kera, bivuze ko hari umuntu wagira icupa aha ngaha kandi nina wubyihishimo. Ariko iyi ntambara izarangira hagize utsinda hagati y'ababiri bahanganye. What is this? Njenda ndatanga yibra. Musho, imihangane rwose. Birandenze. Wishimira ko wakoze ibyo wagombaga gukora, ahubwo ukora cyane. Wishimira ibyo uzageraho nyuma yo kwemerwa n'umukuru. Ariko njye naremewe gukora kandi nditeguye cyane. Iyo imbaraga zihanganye biragora kumenya utsinda cyangwa utsindwa. Ikihutirwa ni uko ugomba kuba utsinda cyangwa utsindwa.
ndebe